Bihagazemo nturapfa, uracyari umukandida wo gutabarwa. Agaciro ni umwuka Imana ikiguhaye, agaciro ni umwuka Imana ikigutije. Imana yambwiye ngo barebe, bitegereze, barebere hamwe iryo tsinda ry'abantu rikugose, bitekerereze hamwe, bavuge ngo ni ukuri ayiwe uyu mudamu ni Imana imutabaye, mama Queen ni Imana imurengeye. Nta muntu n'umwe uhari wo kugufasha, ariko Imana ica mu bantu iyi saha yageze bakagufasha. Wikwijandika kubera ko wabuze 50,000, kubera ko wabuze 10,000, kubera ko waburaye, nturi bupfe. Izo mbaraga zigutera ku manywa, zikagutera nijoro, zikakubuza amahoro, Imana ishoboye kubikuraho. Dufite ibihamya, dufite ibimenyetso. Twongera tuganira ijambo ry'Imana riri muri Yesaya ibice 40 murongo ibice 41, sorry, murongo 20 kugeza 20 gusa. Haravuga ngo kugira ngo barebe, bitegereze, batekereze, bamenyere hamwe yuko ukuboko k'Uwiteka ariko kubikoze, kandi yuko uwera wa Isiraheli ari we ubiremye. Twakire neza ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Nje kuvuga ineza y'Imana, nje kuvuga gukora kw'Imana, nje kuvuga Imana nyamana. Biravuga ngo kugira ngo abantu barebe, bitegereze, batekerereze hamwe, bamenye ko ukuboko kw'Imana ariko kubikoze, kandi uwera wa Isiraheli ari we ubiremye. Imana ishimwe. Ibyo ni ibiki bagiye kureba? Ni imirimo y'Imana Imana igiye gukorera abantu bayizera. Ni imirimo y'Imana Imana igiye gukorera abantu bamaze igihe bayihamagara. Ndabizi neza ko abantu bamaze iminsi bahamagara Imana. Mumaze iminsi muhamagara Imana, tumaze iminsi duhamagara Imana. Hakabaho igihe kinini Imana itadusubiza cyangwa gito bitewe n'impamvu yayo. Ariko umva ijambo Imana impaye. Abantu bagukikije bari bazi neza ko ugiye kumwara, abantu bari bakwiteguye bazi ko ugiye gukorwa n'isoni, ariko siko bimeze. Muri ibi byavuze ngo siko bizaba kuba mutegereza, ngo keretse abantu bava mu isezerano ari nta mpamvu. Twebwe rero turacyategereje Imana, turacyayihamagara, haleluya, turacyayihendahenda nubwo yabitinzeho, ariko ijambo Imana impaye, Imana ishimwe, irambwiye ngo abantu bagiye kureba, bitegereze, haleluya, barebere hamwe imirimo Imana ije kugukorera mwene data, imirimo Imana igiye kugutunguza, imirimo Imana igiye kuntunguza. Abantu benshi cyane bagiye kuyireba, bayirebere hamwe, bayitegereze, bavuge ngo ni ukuri ukuboko kw'Imana niko kuyikoze, kandi uwera wa Isiraheli niwe ubiremye. Imana ishimwe. Hari ibintu Imana igiye kurema muri iyi minsi, hari ibintu Imana igiye kurema muri aya mezi, hari ibintu Imana igiye kurema mu kwezi kwa gatandatu, hari imirimo Imana igiye kurema mu kwezi kwa karindwi, hari imirimo Imana igiye kurema mu kwezi kwa munani, hari imirimo Imana igiye kurema mu kwezi kwa cyenda, hari imirimo, hari ibitangaza Imana igiye kukuzanira, hari ubutabazi Imana igiye gukora. Umwuka w'Imana uri muri nge, Imana ikorera muri nge, Kristo Yesu ari arambwira ngo abantu bakwitegeye, abantu baguhanze amaso, hari n'ababiguteretsemo kugira ngo usebe, hari n'ababigushyizemo kugira ngo wirike ku musozi, ariko siko bigiye kuba. Imana iremye ibintu bikomeye, haleluya, haleluya. Imana iremye ibintu bifatika, Imana igutunguje imbaraga zayo, Imana ivanye ibidafatika ibishyize mu bifatika, Imana ikuruye ibiri kure ibizanye hafi. Imirimo y'Imana igiye kugaragarira muri wowe, imirimo y'Imana igiye kugaragarira kuri wowe, mu rugo rwawe, ku bana bawe, kuri family aho uvuka, mu kazi. Humura, haleluya. Bagiye kureba, Bitegereze abo ngabo baguhanze amaso, bagutaye mu bigeragezo, bagutaye mu bibazo, bagushyizeho amadosiye, barebere hamwe bamenye ku kuboko k'Uwiteka, haleluya, haleluya, ariko kubikoze. Hanyuma bamenye ko Uwera wa Isiraheli ari ubiremye. Imana igiye gukora nshuti, Imana igiye kuguha amafaranga mu buryo butunguranye, mu nzira wowe utakeka. Imana igiye kugukozaho ikiganza cyayo mu buryo utakeka. Imana ishoboye ibintu byose wowe udashoboye. Imana ikora. Haleluya, penigidibini sineta. Imana ihimbaza, haleluya. Imana ni umuremyi w'ijuru n'isi, ni umuremyi wakuremye. Imana yakuremye mu ishusho yayo, igufitiye ibintu bigari, igufitiye imishinga miremire. Plani y'Imana kuri wowe ni nziza. Imana ije kugusetsa. Yigeze isura umugaragu wayo Sara, umuja wayo Sara, imusetsa, imusanga ahantu ababaye adafite umwana, ababaye igihe kirekire, ariko ngo bazimana abatasi babazimana neza, barabagaburira batazi ko ari abamarayika. Ariko ngo igihe cyiza kigeze baramubwira ngo mu mwaka utaha nk'iki gihe uzaba ufite umwana w'umuhungu. Isezerano rirasohora, bagirirwa neza n'Imana. Igihe bari barananiwe, igihe bari barirambiwe, umugabo ashaje, umugore ashaje, batakibishoboye, Imana mu gihe abantu bananiwe, mu gihe abantu bihebye, mu gihe abantu batakaje ibyiringiro, Imana izigakora. Imana ishimwe. Imana igitugenderera twananiwe, Imana igitugenderera inzira zose zafunzwe, abantu bose baturekuye, ahantu hose uri mu kabwibwi. Ndagira ngo nkubwire ngo rero bagiye kureba ba banduzi, barebere hamwe, batekerereze hamwe, bamenye ko Uwiteka Imana ari igukuye mu mubabaro, bamenye ko Uwiteka Imana ari ugukuye mu kaga, bamenye ko Uwiteka Imana ari ugukuye mu bukode, bamenye ko Uwiteka Imana ari ugukijije indwara. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe kwigutekerejeho mu gihe wowe utazi, mu gihe wowe utatekerezaga ko yaza, ije yihuta kugira ngo ikurengere. Nshuti mwene data, uwo dufatanyije inzira y'umusaraba, uwo dufatanyije kwizera Kristo Yesu ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, uwo twizeye ko Kristo azaducungura, Imana ishimwe, niwe ndimo nganira ngo barebe, bitegereze, batekerereze hamwe, bamenye ko ukuboko k'Uwiteka ariko kubikoze, kandi Uwera wa Isiraheli ari ubiremye. Ndafashijwe. Imana ishimwe, amen, amen. Imana ihimbazwe. Penigidi binisin tandobrere fai. Wumvaga wihebye, wumvaga upfuye, wumvaga ugiye kudibinisini gusohoka ngo wiruke. Oya, komeza wizere Yesu. Amaboko y'Imana ni maremare. Twigeze twuhimba ikorasi, aravuga ngo amaboko yawe Mana ni maremare. Imana ishimwe. Amaboko ya Yesu Kristo ni maremare. Amaboko ya Yesu Kristo nta hantu atagera. Ubwenge bwa Yesu Kristo nta hantu butagera. Neza y'Imana tuyibona buri munsi, imbaraga z'Imana zikora buri munsi. Impamvu kiri muri ibyo bigeragezo ntupfiremo nuko Imana igufitiye ibyiza. Impamvu binyuramo ukabona ubivuyemo ibitakwishe nuko Imana igufitiye ibikomeye. Nubwo ubihagazemo nturapfa, uracyari umukandida wo gutabarwa. Agaciro ni umwuka Imana ikiguhaye, agaciro ni umwuka Imana ikigutije. Komera, nturashira mu mwuka. Bagiye kureba, Imana ishimwe, haleluya. Bagiye kureba, bitegereze, barebere hamwe, bazavuga ngo ni ukuri, ni Imana igire neza kanaka, ni Imana irengeye uyu mumama, ni Imana imukijije impanuka, ni Imana imukuye mu mubabaro, ni Imana itumye urugo rwe rudasenyuka, ni Imana itumye atapfa, ni Imana imukijije amabere. Shala widi bini sini tando brere faya sika tuta. Imana iti dibini takuta brere faya. Eni tando gidibini arakudibini sini we. Eni tara we brere fa. Riasini we tando gidibini takuta brere fa. Yasai kwatadi uwite ndagushimiye ko uyu muntu ufite Ufite ikibazo cy'amabere, enita uburwayi bukomeye burimo nda, umukijije kuko uri Imana. Enita ndobrere fasika, abaganga bazamenya kuri Imana. Tandogidi bini, barebere hamwe bavuge ngo mbese n'uyu ubidi bini sini ukize. Imana igiye guca inzira nyinshi kugira ngo utabarwe n'Imana. Mana igiye kukurengera mama, Mana igiye kukurengera mukobwa mwiza, Mana igiye kukurengera wa musore we. Wikwiyandurisha ibyo kurya byakahe gato, wikwivanga n'ikigare kibi, witakaza umwimerere w'agakiza, wivaho kuko ibigeragezo bigusumbije imbaraga. Ubisumbye imbaraga ari hejuru yabyo, n'Uwiteka Kristo Yesu Umwuka Wera, kandi bari bugufi bwawe kukugirira neza. Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo barebe, bitegereze, barebere hamwe, bamenye ko ukuboko k'Uwiteka ariko kubiremye, kandi umuremyi wa Israheli ari ubikoze. Imana igiye kugutabara vuba, Imana ije kugukura muri uwo mubabaro. Izo mbaraga zigutera ku manywa, zikagutera nijoro, zikakubuza amahoro, Imana ishoboye kubikuraho. Dufite ibihamya, dufite ibimenyetso by'abantu Imana yabohoye, by'abantu Imana yakijije, abo yakijije ibisazi, abo yakijije diyabete, abo yakijije kansa, turabafite benshi batanga ubuhamya. Rero turi abagabo guhamya ineza y'Imana. Yambwiye ngo nkubwire ngo abantu bagiye kureba enita waya bini sini, bitegereze takuta brerefa, barebere hamwe enitando gidi bini, imirimo Imana ije kugukorera wowe uri bunyumve, wowe uzanyumva wizera ijambo ry'Imana. Imana igiye kugutunguza, Imana igiye guturitsa ibitangaza, Imana igiye kukwemerera enitando bini sini we kuvuga mu gihe utari ufite aho uvugira. Imana igiye gukora enitando widibi mu matako yawe wowe udashobora kugenda. Imana igiye kugutunguza imbaraga zo kugukiza. Imana ishimwe. Haleluya. Shalawi enita kuta pini wi dibi. Haleluya, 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 haleluya. Uwiteka Imana ya Israheli, Imana ya Mama Queen, Imana yawe, iyo wizeye, iyo wiringiye, humura iri hafi kukugirira neza. Wijya mu byaha, wikwijandika kubera ko wabuze 50,000, kubera ko wabuze 10,000, kubera ko waburaye, nturi bupfe. Jardine yaravuga ngo sinigeze mbona igishwi cy'inyoni cyaguye ku gasozi cyishwe ni Imana ifite uburyo itugaburira, Imana ifite uburyo iduha amafaranga, Imana ifite uburyo Imana ikiza. Nagiye mbona abantu Imana bayisenga badafite ikintu cyo gukora, ariko nyuma Imana ikakubwira ngo genda ucuruze ibishyimbo. Nabonye abantu Imana azamuriye ku bishyimbo bya mituyo, nabonye abantu Imana azamuriye muri dodo, nabonye abantu Imana yahaye amazu bacuruza ibirayi, nabonye abantu Imana yahaye amazu basenze. Haleluya. Ikabazanira igikona bakagubwa neza. Inzira z'Imana ni nyinshi, inzira z'Imana ni ndende, ineza y'Imana kuba mwubaha ni ngari. Imana iragusaba gukomeza kuyizera no kuyubaha. Wicika intege, winanirwa. Ntabwo ari cyo gihe cyo kunanirwa, ntabwo ari cyo gihe cyo gukora ibyaha. Oya, komeza uyihamagare. Haleluya, haleluya, haleluya. Komeza uyihamagare, kuko abaguteze ntibazakubona, abagiye kugushunya ntibizabaho. Imana izakora uburyo bumwe n'ubundi. Navuze neza ko Imana iteranja mu izina rya Yesu. Imana ishoboye byose, ntabwo yiyeranja, ntabwo inanirwa, oya irakomeye. Haleluya. Yambwiye ngo nkubwira ngo barebe, barebere hamwe, bitegereze, bamenye ku kuboko k'Uwiteka ariko kubiremye, umuremyi wa Israheli ari we ubikoze. Humura, Imana ije kugukura kuri icyo gisasiro, Imana ije kukwishyurira, Imana ifite amafaranga, Imana yagiye imbana nanjye, Imana yagiye indwanirira, Imana yagiye ingaburira, Imana yagiye imvuganira, Imana yagiye impisha, Imana yagiye intwikira. Imyaka yanjye yose nabanye n'Imana, imyaka yanjye yose nagendanye n'Imana, sindagira intege nke zo kunanirwa kwizera Imana. Niyo bigeze mu gika mbona bigoye bikomeye, kuko birakomeye muri iyi minsi, ndabizi n'Imana irabizi ko bikomeye. Hari ijambo riri muri Yobu 13 ryavuze ngo nimundusha kumenya uko muri. Aravuze ngo dore ijisho ryanjye ryabonye ibyo, gutwi kwanjye kwarabyumvishe ndabimenya. Aravuga ngo ibyo muzi nanjye ndabizi ntundusha. Ayo magambo yawe yayabwiraga inshuti ze, ariko ndagira ngo nkubwira ngo ibyo uzi Imana irabizi, ibyo urimo ucamo Imana irabizi, ibyo abantu baguharabitse Imana irabizi, ibyo abantu bakuvuze nabi Imana irabizi, ahantu hose byapfuye Imana irabizi, yewe aho urwariye Imana irahazi, uburwayi urwaye Imana irabuzi, yaba kansa Imana irayizi, yaba diabete Imana irayizi, yaba umutima cyangwa umwijima Imana irawuzi, yaba umutwe wa buri munsi Imana irabizi. Nta kintu na kimwe kijya kuba ku ntore zitakira ku manywa n'ijoro Imana itacyemeye. Mbibutse ko Satani adafite uruhare kuri wowe cyangwa kuri njye. Imana ifite uruhare 100% kuri wowe cyangwa kuri njye. Imana ishimwe. Satani yadusabiriza, Imana ikadutanga, ariko Imana ifite uburyo bundi igiye kuturwanirira, hanyuma tukava muri ubwo bibazo Satani yaduteretsemo. Ntuhe Satani agaciro, haleluya, uha Imana agaciro. Niwumva amajwi y'abadayimoni, uwumva amajwi y'Imana. Ibitekerezo byawe ufosinge ku Mana, wizere Imana, ukomeze uyibwira ngo naho napfa nzapfa nyiringiye, nubwo bimeze bityo inzira zanjye ndazikomeje. Niko Yobu yavuze, yaravuze ngo naho napfa, haleluya, nzapfa nyiringiye, nubwo bimeze bityo inzira zanjye zo gukiranuka ndazikomeje. Imana ishimwe. Nyemerera ukomeze kwizera Yesu kuko azagutabara. N'ubundi yigeze agutabara, si rimwe, si kabiri, si gatatu, si kane, si gatanu. Ubonye ineza y'Imana. Ntabwo rero ibibazo urimo byatuma unanirwa, bigatuma utera umusaraba umugongo. Ndagukomeje mu izina rya Kristo Yesu. Ni Mama Queen wakubwiraga, Imana yambwiye ngo barebe, bitegereze, barebere hamwe iryo tsinda ry'abantu rikugose, bagiye kubireba, babyitegereze, babitekerereze hamwe, bavuge ngo ni ukuri, ayiwe uyu mudamu ni Imana imutabaye, Mama Queen ni Imana imurengeye. Nta muntu n'umwe uhari wo kugufasha, ariko Imana ica mu bantu iyi saha yageze bakagufasha. Munyumve neza, nta muntu n'umwe uhari ngo akugirire neza, kuko abantu bose bararushe, abantu bose bafite imvune, abantu bose baragowe, barimo bararwana n'ubuzima, ibintu byanze, ibintu byananiranye. Ariko muri abantu badahari, Imana yirahari, Kristo arahari, Umwuka Wera arahari, Kristo Yesu ariteguye kukurengera. Rero yantumye ngo nkubwire, bagiye kureba, barebere hamwe, babitekerereze hamwe, bamenye ko ukuboko k'Uwiteka ariko kubikoze, kandi Uwera wa Isiraheli ari we ubiremye. Amen, amen, amen.